Bari bamaze iminsi bamwibye ihene, bari bamaze iminsi bamwibye akura imyumbati bakayitwara. Ariko arambwira ati: "Noneho icyo uri bumfashe ni iki, kuko agateleviziyo bagatwaye?" Nanjye ndumiwe, ariko ndumiwe uburyo abikoze. Nanjye birantangaje mu buryo ntakwibaza ibibana. Nibwo twamanutse dusanga televiziyo arimo arayivanaho yari yayihishe, yayigaruye hano mu rugo. Ariko inzuki zamuhereye mu gitondo, turinda tugerayo ari nazo zimumereye nabi. So izi nzuki kugira ngo zimuveho bizagenda gute ko televiziyo yayigaruye? Ibyo bintu Sarungo yambwiye ati: "Ntabwo ndi umuntu mubi, njyewe mba ngira ngo nce agasuzuguro." Umuturanyi ni igisambo pe. Nimba yabibye rwose mugire imbabazi, mudinde zino nzuki kuko ni nyinshi, sibyo? Ni nyinshi cyane. Inzuki zo ni nyinshi cyane, inzuki ni nyinshi cyane, ngira ngo murimo kuzibona. Yewe, nabirebye nashobewe, nabuze ukuntu nabivuga. Uriya muntu nimba ari igisambo, umuntu ahamagara inzuki ngo inzuki nizize, zigahita ziza zigahita zimwirundaho. Ngewe natangaye cyane, sinabona uko mbivuga. Wowe kwanza ubundi wanagukubita. How big? Ari hehe? Ari hariya. Muri hano kamanza mbabaze ntabwo byoroshye kugira ngo ugende uhite usanga umuntu mu kazi. Okay. Bari mu biki? Bari kuvura umuntu. So twamutegereza? Muramuranga nyine, manza mutegereze. Okay. Banza duhe karibu. Yes, hano icyatuzanye na kibabwiye mu kanya gatoya, ni story ikomeye cyane. Umuntu wibye televiziyo bamuteza inzuki, inzuki ziruzuye cyane. Uwo umuntu bibye televiziyo tukaba turi kumwe nawe hano, agiye kudusobanurira ese byagenze gute, bamwibye ryari, amasaha ni saa ngapi, ninde wamwibye, ese uyu muntu yafashwe? Ariko mu by'ukuri ni ibintu biteye ubwoba. Papa, amakuru? Meza. Nitwa Paul. Mbo uyu umumama ni mama wacu. Ubu turi mu karere ka mu majyepfo, aho bita mu Kibirizi. Uyu mumama yarantabaje, arambwira ati: "Ka gateleviziyo wanguriye, kubera ko nagafashe muri Mysol." N'ubu mpora nishyura buri kwezi. Ni nawe nakamugejejeho kugira ngo kajye kamufasha kugira arebe amakuru nawe. None harantabaza, arambwira ati ka gateleviziyo baragatwaye, bari bamaze iminsi bamwibye ihene, bari bamaze iminsi bamwibye akura imyumbati bakayitwara. Ariko arambwira ati noneho icyo uri bumfashe ni iki, ko ka gateleviziyo bagatwaye? Ndavuga nti reka ngerageze ndebe, ariko jye simfata ibisambo. Ariko umuntu arambwira ati hari umugabo uba i Bugesera witwa Sarungo. Angezayo Sarungo, ngezeyo ndamutakambira, ndamubwira nti wa mugabo we, wamfasha iki ko banyibye agateleviziyo k'umukecuru wanjye, ko wamfasha iki? Ambaza byose, ndamubwira hariho. Arambwira ati reka ngufashe, tumanukane tujye kureba, ndebe uko nagufasha muri make. Nibwo twageze hano, tumusobanurira uko byagenze. Televiziyo bayibye ni ryari batwaye televiziyo? Bayibye muri ya mvura y'umugoroba. Niyo bayibye umusibe ejo. So igitekerezo cyo kujya kureba umupfumu Sarongo ni iki? Igitekerezo nakiganirijwe n'umuntu w'inshuti yanjye, arambwira ati hari umuntu ukoraho rikaka rwose, ati iyo televiziyo ntabwo yagenda amaherere kandi ukiyishyura. Nibwo rero namanutse ndaza, ndamwereka, arandebera, ariko ngira amahirwe televiziyo irabonetse rwose. Nanjye ndumiwe, ariko ndumiwe uburyo abikoze. Nanjye birantangaje mu buryo ntakwibaza ibirebana. Twahereye uyu mugabo nimugoroba ambwira ati iteleviziyo iraboneka, ntugire ikibazo. Nibwo twamanutse dusanga televiziyo arimo arayivanaho yari yayihishe, yayigaruye hano mu rugo. Ndishimye cyane, ndananezerewe. Okay, uyu muntu wibye televiziyo twabonye ikintu bamuteje n'inzuki. Yes, izo baziteje gute? Zamufashe ryari? Kuko twamubonye ateruye televiziyo n'inzuki nyinshi ziramwuzuyeho. Inzuki twasanze tumanuka, twasanze ari nayo televiziyo, inzuki zimwuzuyeho. Iyo nza kuba ntabonye ko aje ayizanye, nari kumenya ko bambwira ngo Saru ngo abandi bavuga ngo yaba ubona umwesikoro, ngo mureke, ngo ntacyo abashije. Ariko inzuki zamuhereye mu gitondo, turinda tugerayo ari nazo zimumereye nabi. So ukijya kuvugana na Sarongo yakubwiye gute? Televiziyo izagaruka gute? Yarambwiye ati ibyo biroroshye, ati agahinda ufite ndaje nkakumareho rwose. Bakora babwira ni umukecuru wanjye yarebaga ako gateleviziyo kandi nkishyura buri kwezi. Urumva Mysol zitwishyuza buri kwezi. Okay. Bamaze kumutera bakaba bagiye kwisubiza aho televiziyo yari ayikuye. Mu kwisubizaho turaza kureba. Sarongo atubwiye ko namara kwisubizaho televiziyo aho yayikuye, inzuki ziraza kumuvaho. Reka turebe, ziruzuye, ni nyinshi cyane, ngira ngo murimo kubibona. Inzuki ngira ngo murimo kuzibona. Reka tuvugane na Sarongo. Sarongo ndabona hari ibintu arimo gukora hariya, arashaka kwirukana ziriya nzuki kuko umuntu yasubije televiziyo aho yari ayikuye. Ari kumutunga ya nkoni ye, ngira ngo murabizi ko akunda kugendana n'inkoni. Mu by'ukuri ni ibintu biteye ubwoba cyane kubona inzuki zuzuye ku muntu, cyangwa umuntu bateye inzuki, umujura wa televiziyo. Big Town ngira ngo murimo kwirebera Sarongo arimo gukora ibintu bye hariya, arashaka kwirukana ziriya nzuki. Ese biraza kugenda gute? Byarangiye? Niho ziragenda. Zirimo ziragenda? Mu kanya gato ziraba zamushizeho. Urabona ko abaturage baba batangaye kubona ibintu nk'ibi ngibi, ari ibintu bikomeye cyane. Dukora ibintu byinshi, ari bya bindi bya bandi bajya bavuga ngo bacana inyuma, muteza inzuki. Zikamwizengurutsaho muri lodge aho ngaho yagiye gusambana, ugasanga zamurize, ntabwo zishobora kumureka, zigumya zikakuzengurukaho nk'uku nguku. Urumva ni ukuvuga.